Namwe mufite ibibazo by'amarozi n'imyuka mibi, Muzehe Rwasha arabafasha. Ufite ibibazo by'amarozi y'amategano, amaryano cyangwa amatongerano, ibibazo bya karande zaguteje inyatsi, ugakora ariko ntugire icyo ugeraho, urukundo ntiruguhira kubera karande uhora ubengwa buri munsi, cyangwa wabaswe n'inzoga n'itabi, gana uyu musaza ukomoka Akaragwe k'Abahinda agufashe. Hamagara 0780454266. Ni 0780454266. Muzehe Rwasha, mugana gukongoreho karande kamizamiryango zakuzengereje. Ariko n'ubundi nanjye imboga zibona abana. Yabwiraga, yatakaga umwe kuri umwe. Bano bakinnyi basa Yabwiye n'abagezeyo. abitwa ba Jaberi ati: "Jaberi, ufite contrat y'imyaka ingahe?" "3." "Nta kibazo cy'amafaranga ya APR ifite, turayakurekera ugende." Twaba ari Ntabwo bivuga ko ari abakinnyi tuzakwishyuza. bakina mu mwaka wa mbere wa nyuma w'amasezerano. Twakwirukana Bosco. Ruboneka. Ninde wakubwiye ko ugomba gukina usubira inyuma? APR turataka. Araboneka, akina neza. Nibyo, amaze iminsi akina nabi cyane. Aya. Yo! Match Ese y'Ubugesera akina iki? kinini, ahubwo Aho mbwira Bugesera match yakoze- yamunaniye. Yakinnye iki? Yego, kare match narayirebye. Bosco, Ni nawe Bosco mukinnyi yasubiye wakinnye neza inyuma. hagati, ntabwo asubiye inyuma. Bosco ari umuntu wataka. Ahubwo Casemiro ntasubiye inyuma. Kumubona. Cyakora Bosco nawe Ruboneka. wamaze iminsi akiri ku rwego nk'urwo yari umwaka ushize. Uramugereranya na Oya. saison igihe cya Erega impamvu uvuga ngo Atsinda médiane, match uzabirebe médiane, atanga umupira. iyo umuntu umwe muri médiane yasubiye inyuma, dropinze form, bose basubira inyuma. Ahubwo wowe njye mbona udagikina nk'uko yakinaga ni Casemiro. Uwitwa Mugunga. Mugunga we. Munga sonde yagiye imbere. Ntawe. Mukunga. No kwitsinda ngira ngo byakugora. Ashaka kudagishyiramo mu izamu rye. Uba muri APR, wowe uri umukinnyi wa APR. Yarabasomeye umukinnyi ku mukinnyi, arababwira ati: "Iki cyumba twicayemo ndacyanga cyane, kuko nicayemo nsoma lisite y'abantu 17 twirukanye. Murimo muransunikira ko ejo bundi rwose mu kwa gatandatu nzongera kucyicaramo, nkasoma urutonde rw'abantu 20 mukagenda." Ariko uzi nka Yarababwiye ati: "Ibintu nabonye i Bugesera." Kandi Cyakora yabaye desipe. Yarababwiye ati: "Ntabwo na rimwe twebwe hano, muzabaze n'umutoza wanyu, ntabwo mu bintu tuganira nawe harimo igikombe cy'amahoro. Cyaza cyangwa ntikize, ntabwo tubiganira ibyo. Twebwe ni shampiyona, nta kindi kintu tuba dushaka kumva, ni shampiyona. Nimudatwara shampiyona, nta kindi tuzavugana namwe, tuzabereka umuryango. Mubyitegure, tuzabereka umuryango." Prime y'iriya match ya Agasajya. ya Gasogi yayigabanyije abakinnyi batatu, ayo bari kugabana bose nk'ikipe, yategetse ko ihabwa abakinnyi batatu gusa. Ngo abakinnyi bashimye ubwo ni bande? Jean Pierre niwe bambwiye. Yakinnye neza cyane. Hari igitego yakuyemo. Undi ninde? Undi Mugisha ni ntarimo. Undi ninde ni Yaba ari Yunus, uko Inkoko, ifi n'inkoko. Bya bintu. Yannick. Na Yunus Avuga ati: "Yannick niyo tatsinda." Ariko aribyo Ubona ko agera hasi ko aho yambaye badge ya Voilà, APR. icyo pe. Urabona ko akora nk'uri muri APR. Ariko binameze. Yannick yaranyemeje. Yannick yaranyemeje. Niyo yabura Adele igitego. yaramurangiye, we agira wo credit hejuru. Abantu kuri aya match naha amanota kurusha abandi Jean Pierre, umuntu witwa Yunusu. Yunusu yafatiwe umuntu witwa Jumeko akajya amwitendeka. Twese byaradutunga kuko urumva Prince ntiyarahari na Clement ntiyarahari, Placide yari gukina n'uwitwa Yunusu. Yunusu yagize match nziza. Sinzi, ni hagati, uwa gatatu ngira ngo ni hagati ya Casemiro na Yunus, sinzi umwe muri bo. Yaba Yunusu kuko nagize match nziza kabisa. Ariko ni batatu, ntibarenga batatu. Bakubise prime yose. Prime yose y'ikipe bagomba kubona bayigabanya ari batatu. Nibo nabonye mu kibuga bakinaga bazi Ntuza baji yahushije bambaye. igitego. Mugunga ahushije igitego, mbona chairman kubyakira biranze nyine, ko ntago yongeye kureba muri match, kuko nicaye inyuma ye. Bano bakinnyi rero, Ntiyongeye kureba muri stade. bano bakinnyi ba APR abenshi harimo ubona abatesi. Njye mbibona nk'umurengwe. Bararenzwe cyane. Ikipe iri gutenguha, akazamo ziriya case za indiscipline Kuko hari zavutse. abakinnyi mbona Nyine wabonye bize mu afande ntara. yahise aba déçu ku buryo Niyo mpamvu bugaragara. yahise akorwa ino reaction yihuse. Yahise Rega. aba déçu kubona ikipe Eh. nta kikina, nta nyine wabonaga APR Za mugani ariko nta hantu haturuka igitego. Ubundi APR, abakinnyi ba APR no kwibutsa Noneho wa mugani hakaza ko abona case za bari mu indiscipline. Banyarwanda. Baturuka igitego barabasimbura, ni bingahe? Si bo tubwiraga uti Ntawagitsinda. bameze nk'abatazi ibyo bari. Abagitsinda nese Hari abategereje ko match irangira ngo bigire None se guserera. nka ntuza nka ari nka makona nk'abiri batewe, ukabona abatipe bagasugi ntibanasimbuka rwose, bakazamuka mu kirere, ukabona bayiteye nk'ahantu hatabaho. Abenshi Umugabo iki tekereza gitego. ko batabari nibyo. Umutaramu hari umuntu wahoze ukina muri APR ya volley, Karekezi Michel ra w'umupaseri, yahoze ambwira ati: "Ndebye uburyo abantu batakina bari mu mupira, ni ukuvuga ngo umutima n'umubiri byose birimo ako kanya muri icyo kibuga, bitanga uko bikwiye, tubirambabaza cyane." Ni gake ushobora uje ko hari abakinnyi ushobora kubona match ikarangira ubona nta n'ibyo yabize. Oya, ntabwo Ibirometero yakoze wabibara ari nk'umuntu imbaraga bashyira mu ugereranyije n'ibyo batangaho ntabwo ntabwo zingana. bihuye, ibyo APR bashyiraho ntabwo bihuye. Nuko wigaragaza wa mugani nk'uko wavuze, nka Yannick ashobora no kudatsinda igitego, ukabona ko yakoze Ariko yatanze imbaraga ze zose. Hari ukundi mbibona. Hari ukundi mbibona. Yannick rero wakoze. Hari ukundi mbibona, mbona ahubwo ubuyobozi bwa APR nabwo bwakomye urusyo rugakoma n'ingasire, bashobora kuba ari rwo rwego rwaba batarenzaho badafite Ariko nibyo abandi yavuze. babarenze, Nibyo ahubwo bakaba yavuze. bareba abandi, bazana abandi surtout batari kanyarwanda. Ariko ngo yabiciyemo amarenga. Bashobora kuzabirukana abo ngabo 20, bakazana abandi 20 bakanyarwanda, bikaba irudubi. Uretse ko unabashatse Sindi muri no shampiyona kubona ko wazana ntibababona. abandi barenga abo ngabo. Ntibanababona kwanza. Abo wabona. 20 wababona? Solution ni imwe. 20 baza APR gusimbura nayo abana. Nibahindure. Nibahindure. Uretse wari ubazi. Nibazana abahazi. Uretse wari ubazi bavuye hese Bosco si Muhanga yavuye. Ariko Wibuka ko shampiyona Nagushyiraho shampiyona intego. yari ikinwa APR yabona n'abanyamahanga imiswari batatu mu mupira wo mu hakina Rwanda. abana byibuze ari abana b'abanyarwanda bakora différence bake. Babona mu mupira wo mu Rwanda. Kare. Abana baza Basimbura. bagakora ibyo bakora, abo se bo bakora iki? Byibuze ukurikira umupira wo mu Rwanda, shakira abakinnyi babiri batatu b'abanyarwanda bajya muri APR bakabanzamo, two kujya kuri 20. Kuko abaje twabonye ibyababayeho, byasabye ko batiza marine. Shakira batatu byibuze babanzamo. Bagaragazaga ko bahanyanyaza. Ngo babanzamo gute? Muri APR baka kanya ugiye muri APR babanzamo. Babanza hehe? Babasige b'abanyarwanda mu yandi ma club. Ariko se bariya baje batwaye ibikombe he? Ubu Haji ntiyajya muri APR agakina? Njye ndi Ubu kukubwira. Didier wa polisi ntiyajya muri APR agakina? None se Haji ahure na Yannick ninde ukina mu ikipe y'igihugu? Agera nawe. Haji iyo ahure na n'uyu nguyu Ibyo mu ikipe Barafinda, ninde y'igihugu ukina mu ni ikipe ibindi. y'igihugu? Ibyo ni Oya. ibindi. Ariko byo ntabwo Haji arusha Barafinda. C'est ça, nibyo ndi kukubwira. Bavuga ko ngo No, ngo ari bano progression. bakinnyi ba APR ifite benshi bagize amahirwe bakina muri za kipe zo mu Rwanda zifite abanyamahanga, hakina abanyamahanga batatu gusa, bakabona umwanya wo kwigaragaza. Ikipe ifite abanyamahanga batanu ubwabo bikora différence, abanyamahanga Cyane. batanu match bakayikorera. Urebe n'ama ekipe menshi akora différence. Erega abanyamahanga bo ni ibindi, ni indi sujet. Twese twemeranya ko Itariyo rero. APR bakeneye ibindi, ni ukurwaza rwaza kugira ngo bateze imbere Ariko oya, Abanyarwanda. ariko nanone still turemeranya ko ibyo abana abakinnyi ba APR batanga atari byo bagakwiye kuba batanga. Oya, ni rwo rwego rwabo. Sure, oya. Nisubiyeho, nasanze ari rwo rwego rwabo. Ntabwo ari rwo rwego. Cyane ni Si rwo. byo. Ntabwo ari Ni rwo rwego rwabo ye. Ntabwo ari rwo rwego. Ese polisi yo ntifite za kanyarwanda? Oya, ntabwo bafite urwego rukomeye, ariko nanone donc iyo ubonye Mugunga yari prospect. Yari umuntu abantu bose bavuga ngo ni espoir, Zava kuko umukinnyi ukomeye. nta mutoza wabonaga Mugunga ngo ntamukunda. Ariko yigire kuri- Mugunga afite taille, afite ibintu byose, N'amamuvoma. ariko umuntu uramubona ukabona Ese wagira ntazi. ngo yigire ku bakinnyi wenda baguzwe n'izindi kipe? Umuntu yigira ku bo bari kumwe nyine, niba bazana bo bigira izo ngoro ko Ni ugukora cyane ngo wiceze inshuti. Rero nkubwire Nibyo. nuko nyine Oya, no nuko gukora competition ni ikibazo nuko kujya muri batazana football. cyane. Iyo ureba batazana uti, 11 wa mugani kera undi ruhande byari undi ruhande ninde watuma ngira impungenge ko azantwara umwanya aho ngaho niho bituma udakora Ubundi cyane. yakugutwara niki Mugunga yakwigira kuri Oya, erega na Cyangwa Yannick. se yakwigira. Oya, na Yannick erega bari gukora cyane gace kuri Mugunga bititire. Eh? Na Yannick mwese mugani nimba namaze guca kuri Mugunga ni gutsinda, namaze kugera kuri niveau yo Ndamubwira hejuru. Yannick tuvuge akoze biriya. Ubu n'undi mwataka ushaka kwicaza Yannick azaza avuga ati: "Niceje Yannick naba nageze kuri haut niveau." Hakenewe rero umuntu Abakinnyi bo muri uremeza ko APR atari ku rwego. abo siko bari mu Banyarwanda bafashwe neza mu Rwanda hose, mu Banyarwanda abakinnyi ba APR banahembwa neza muri iki gihugu. Nk'urugero, ugiye Bari kuvuga hejuru ko ya abana average. Tuvuge hari ijambo twari dukoresha ngo byo mu bisubizo, nubwo njye ntaryemera, abantu benshi twanabibamo. Ubwo nibo bagomba kuba aba mbere mu ishuri kuko bakore byose, nicyo gisobanuka rero. Ni ukuvuga ngo umwana ashobora kugera hariya agahura na competition imurenze cyane. Nabo nicyo gishoboka, niba bazaniraho abantu. Babarenze batari ku rwego rw'umupira wa APR nyine ubwo bakina uyu munsi. Nabyo ubwo ni indi sujet yo gutekerezaho. Ariko reka nkubwire duko Bazanye turetse bakoze kubeshyanya. selectivity, Oya, iyi kipe bizaba bibi oya, kurushaho. Tureke kubeshyanya. Iyi kipe ya APR 11 ibanza mu kibuga, reka kwita APR, uyite nka Gorilla. Uzi ko igiye bitari muri esheshatu za mbere. Ariko ikikwereka Aya ntabwo APR. ikikwereka ko aba bana b'Abanyarwanda Iyi kipe urwego ntabwo rwabo yari muri esheshatu za mbere. Oya. Ariko ikipe Wowe n'ubundi uri hari kuvuga ibintu ngo uyite byinshi. izina. Ikipe hari ibintu byinshi, nk'uko Fata. ushobora gufata iya Arsenal Eto'o. ukayita Fata umunyamayeri wa Eto'o. ikaba ari iya Wabyo cumi na wa APR. gatanu. Nibyo Erega nkubwira nyine. izina ya APR. Umukuremo. Izina Rero ko itaruhana itari iri kumwe na za Marine Iyihe? zamanuka iyi ngiyi. Ufate ushyire. Iyi APR wikuyeho Eto'o. Oya, ntabwo yamanuka nanone. Ntabwo yamanuka, ariko ntabwo yajya mu gikombe, ntabwo Ntabwo yahatana igikombe. Namukure ejo bundi ntiyari yihitanye mu mukino wa gicuti, nta gutegura nyine, gukora amayeri ngo baganire, abakinnyi baganire. Oya, njye nemera ko Ufashe na n'indi kipe nka Gorilla, kuko warutanze urugero kuri Gorilla, ukayiha amayeri ya Eto'o n'ubushobozi bwa finance APR igira. Ufite umwataka nka Kamara, ufite umuntu nka Deshura igikombe Deyaga, bagitwara ahubwo. Ufite Deshura Deyaga, bakina. APR none se reka mbaye nk'urugero uyu munsi tutabeshyanye, APR twese ntituyibona n'abakinnyi iri gukinisha uyu munsi dukuze. Wenda tuba ari gutanga urugero n'umufana wa APR, ujya ku kibuga hari ibitangaza ugiye kureba kuri aba bakinnyi, baragukurura ku buryo uvuga uti: "Ngiye kureba aba bataramu." Harimo umusitari gukurura unashoboye ku buryo yagukurura, ku buryo n'abafana ba APR bashobora gukubita bakuzura. Oya, ahubwo Tukururwa reka maze ikintu n'izina, izina gusa rya APR. Ni izina ryonyine uretse gato, nk'uku ryubashywe, ujya gukina na Kiyovu ukavuga ngo wateguye Pichu na Voilà, Abedi, match waba wayirangije. N'urugero, Rayon onana na Ruvumbu na Ojera, ukumva ko abo bantu umwe muri wabo ateguye ari ukuntu Ugere wenyine apfa mu akura mutwe. abafana 2000 ku kibuga. Urumva, ariko APR ntabwo tuzi, njye nawe ntabwo tuzi abakinnyi batatu wategura ngo uvuge ngo ha Ayi. Kuko Kerema nyine na Ntuza bavamo bagakina, hari Rishad ajyamo nyine nawe agakina muri médiane. Donc ikintu ntemera ko APR ikina comme équipe. Ikina nka équipe. Ntabwo ari individualité. Ibyo ndabyemera, ni na byiza. Reka ibyo tubyemere. Aba bana banazi n'umupira, ariko hari icyo babura. Urebye na harya Hari urwego rwa uburyo competition babura. bitabira n'abafana ubwabyo, biragaragara ko iyi politike tutabeshyanye bayirambiwe cyangwa bayihaze, Oya. bakaba barabuze solution ya Harimo na nyayo. confidence. Ari abana bo muri APR twari tuzi tuganira none, ukumva nyine nko ku ijuru ya gatandatu arakubwira ati: "Eme," ati: "Reka nkwereke eme." Mvuze gutya ababizi bashobora guhita bamumenya. Ati: "Ntureba," ati: "abantu bazaza bagire gutya turi ku igikombe bizanira tugitwaye." Mwese ko mudakomeye, none isozo bimeze bite? Bati: "Simbi nkubwiye eme, iki gikombe tuzagitwara." Ukibaza nk'iyo confidence yo gutuma umuntu atanakora cyane. Ngiye kuba pari y'icyo nibyo nahoze nkubwira. Uyu munsi uyu mufana wa Kiyovu, nk'uko wabivugaga, nuko nka AS Kigali yapfuye, iriya squad nka AS Kigali uyihaye indi kipe, Oya, ibyo bivuga. ukayiha nk'iyihera. Uyita APR. Iyi squad ya AS Kigali ifite Chabarara, ifite bano ba Ariko nubwo wayita Rayon. Eh? Iriya squad niyo ya mbere mu Uyo Rwanda. wayita, ngaho mbwira n'abafana twajya tujya kure match tuvuga tuti harashye. Ibyo None ibaze noneho iyi APR yose ya AS Kigali, nyine ukayishyira muri condition ya AS Kigali irimo. Ariko Ya APR aya ukayita Polisi AS se kwikina Kigali. neza, Polisi ntikina neza yo kandi iri munsi. None se Polisi ntifite abakinnyi bari munsi y'aba APR? Oya, ntabwo bari munsi ya Aya Polisi bari munsi nibyo. None se abakinnyi bo muri Polisi babanza muri APR ubu ngubu ni bangahe? Eh? Ubu ngubu kugenda ku ubu ngubu si cyangwa ku mazina? Ku mazina n'ubundi nyine nuko witwara. Rega ni current form ni umuntu areba, apana ibyaha yakoze mu hambere. Niba umukinnyi yarashaje se ubwo arakomeza agende bwo kuko yarigeze kuba umukinnyi ukomeye? Kuko ubu ngubu ntabwo bamwe ngo Rutanga arusha Claude. Hari amakipe agiye kubagura, ntawagura Rutanga abona Claude. Ni urugero nyine, bari ku isoko. Oya, hakeneye abantu bakora différence. Ibyo ndabyemera, aho ngaho utabyemera. Différence ariko wanamwigiraho. Uyu munsi byagora kugira ngo wigire kundi mukinnyi wo muri APR mugenzi wawe uko bahagaze uyu munsi, noneho bigutume ujya kuza gukina nko mu cyiciro cya gatatu mu Bubiligi, byagora. Ariko umunsi ntibigutungure nka wenda nka Pichu, sinzi imyaka afite, ariko ugahita umubona ashobora gusimbuka ukamusanga mu cyiciro cya mbere mu biriya bihugu bitari danger by'i Burayi, byashoboka. Ze Picha ariko nivuga ko ngo Kiyovu Nose uvuze Picha ntacyo gukomeza. Ariko icyo nakubwiraga nyine ndavuga nkurikije uko tubabona. Aba ngaba ko numvise bigize ngo barakina umwaka umwe mu Rwanda, kandi umwe ni 40,000 babashakaho. 40 se si make? Ni biki? Ku mwaka umwe. Ku mwaka umwe. Ni make ku mwaka umwe. Bashaka Make, bashaka kuri Kiyovu. Iyo yaba bashaka ikipe yindi izabagurire yose. Yo mu Yaba Rwanda se? Cyangwa n'iy'ahandi. Yo mu Ariko icyo Rwanda. twari dusobanuye ni kimwe. Ye nagura Pichu Pichu na Abede Abedi. nkamureka. Reka nkwe Nagura nk'urugero, Pichu. reka nkwe nk'urugero nka Kiyovu burya Witwa uzi Ronald. bano bakinnyi kubera izina ryabo n'ubukana bwabo aribo batsinda match, kuko Kiyovu nta batoza ifite, nta batoza ifite, ni abakinnyi bari Tuyigeho kwanza iyo Kiyovu Sport, tujyane muri icyo Kiyovu. rero twavugaga, Kuri APR ntabwo ndi turabisubira. gupfobya ubutumwa afande wa APR yahaye abakinnyi, ariko iyi ko mutagiye guseka. Za misari zavuga ngo sinshatse kuvuga. Byawe. Iyi disikuru ntareba nabizagezeho imere nka misa ya mbere, bihora ari bimwe mu gihe nabo bataba bahinduye politike ya kanyarwanda. Oya, ntishobora kuba imwe. Ku rwego rwayo wenda ishobora kutagira, ariko buriya ubuyobozi, reka nkubwire, ni nabyo nahoze mvuga nko ku ikipe nka AS Kigali. Ikipe nka AS Kigali buriya nabe n'izi za APR na Rayon ziba zinafite n'abo bafana bapushinga. AS Kigali nta bafana ifite, ni club nyine ifite abayobozi n'abakinnyi yitwa AS Kigali. Icyo biba bivuze ni iki? Haba hakeneye ikindi kintu kidasanzwe, donc Ufite ibibazo mu cyumba cy'ibanga, kurangiza vuba mu gutera akabariro, wabaswe n'ingeso yo kwikinisha, cyangwa se ubugabo bwawe bwabaye nk'ubw'umwana muto, ndetse n'abagore n'abakobwa bagira ibibazo by'amavangingo, kurusha cyangwa se guca mu rubohero, hari produit zagufasha mu cyumweru kimwe gusa. Hamagara cyangwa se twandikire kuri WhatsApp kuri 0780454266, maze tukohereza product aho uherereye hose.